Gihe isi igenda ihindagurika mu bijyanye n'iby'umutekano, u Rwanda narwo rukomeje gutera imbere ndetse no gutera intambwe ishimishije. Kuri uyu munsi, ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda, RDF, bwashyize ahagaragara ko bugiye kubaka kaminuza ya gisirikare izwi nka NDUR, iri kubakwa mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo. Ni kaminuza si isanzwe gusa, ahubwo yitezweho kuba igicumbi gikomeye kizamura ubumenyi, ubushobozi ndetse n'imitekerereze y'abayobozi ba gisirikare ndetse n'umutekano muri rusange, harimo urwego rw'igihugu rwa polisi, urwa gisirikare ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubutasi, urw'ubugenzacyaha ndetse n'abacungagereza muri rusange, nk'uko byatangajwe na Brigade General Ronald Rwivanga. Imirimo yo kubaka iyi kaminuza irarimbanyije cyane kandi izaba ifite uruhare rukomeye mu gutegura abayobozi bashobora guhangana n'ibibazo by'umutekano by'iki gihe kirimo gutera imbere mu ikoranabuhanga. Bimwe mu byo iyi kaminuza izaba irimo kwibandaho ni uguhugura ndetse no gutanga imyitozo ihanitse ku basirikare, ubushakashatsi ku bibazo by'umutekano, ikoranabuhanga rigezweho mu bya gisirikare ndetse n'ubufatanye mpuzamahanga. Iyi kaminuza kandi ikaba izatanga amasomo agiye atandukanye, aho bazatanga ubumenyi busanzwe buzwi nka bachelors, ndetse n'icyiciro cya kabiri kizwi nka masters, ndetse n'icyiciro cya gatatu kizwi nka doctors. Kandi izaba yakira abasirikare, abakozi b'inzego z'umutekano, abakozi ba leta ndetse n'abanyeshuri b'abanyamahanga. Iyi kaminuza izaba ifite inshingano zikomeye zo guhuriza hamwe amashuri ya gisirikare, aya polisi ndetse n'ay'urwego rw'ubutasi, NISS. Ibi bikaba bizatuma habaho ireme rikomeye ry'uburezi no guhuza imikorere y'inzego z'umutekano mu Rwanda. NDUR izafasha u Rwanda mu gukemura ibibazo by'umutekano bigezweho, guteza imbere ubushakashatsi, gukorana n'ibindi bihugu bikomeye ku isi mu guhugura abasirikare babyo. Brigadier General Rwivanga yavuze ko iyi kaminuza izubakwa ku ndangagaciro z'ubumenyi, ubushobozi bwo gufata ibyemezo bifatika kandi vuba. Nubwo ibi bikorwa bigenda byubakwa buri munsi, igisirikare cy'u Rwanda nacyo nticyasigaye inyuma, dore ko gishorwamo amamiliyari menshi ashorwa mu ntwaro ziremereye ndetse zifasha iki gisirikare mu gutera imbere. Kubaka iyi kaminuza nacyo ni kimwe mu bintu bikomeye, ni kimwe mu ntambwe ikomeye u Rwanda rufashe mu kubaka ejo hazaza h'umutekano urambye. Kubaka kaminuza ya gisirikare si ugushyiraho ishuri gusa, ni ugushora imari mu bumenyi bushobora ndetse n'ubushobozi bw'ejo hazaza h'umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Yumvaga ni Damu in M23 News, ndagushishikariza kwiyandikisha kuri uyu muyoboro ukanda subscribe nimba uri mushya.